Ndababanje kwibongereza no kuri wa muturanye nani maranyandika n'akavere. Iri joro wa mugabo. Aha, none si imyoto z'umuntu aba yararanye intebe yanje nayo. Ewe. Iragutinda. Ngapfa kuyicara, uyicara udasanga umuye. None ari amakute ndayabona ute? Urayabona mvuye no hepfo. None si hepfo urayakurayo? Ndaguza kuri wa mugabo ucanaga amakara. Ntabwo yatahuye none se. Pe ariko ntububwiye ntutinde kuko ngiye. Ntabwo ndatinda iraba saa mbiri nageze hano. Bote yanjye nayo imaze gusaza. Nmaze ntagira hari nateka. Nyine nshakira utujyo kugira ngo ntahe imeze neza. Turiya dutoke bongeye kudutwara dore ejo nari nasanze batujanye. Ese waba umuhungu wamubonye? Yagiye kubigurisha abatemba. Rekera n'utu dupapa. Dore nitwo mfite two twonyine gusa. Nagwaye n'agakorora wibuke kunsabira utunini. Ntababimba ubu usabe mbere kuri kagakukuri. Gakukuri? Gwamupanga gure. Wowe usize hetera. Gushake mu nzu ubona. Gushake. Shaka urabona hose. Ntabwo. Kanguzane kwa mukecuru. Wibuke no kunzanira akariga ndi kubona. Mwa waramutse? Yego. Bakorwa mworomanutse nepfo mu shamba. Nawe wibagira wangane mugoroba. Wahise ubona. Nako n'umugore yarantumye akariga ndavuye nepfo mu shamba. Inzara imeze nabi. Umugore wawe yaramutse neza. Yaramutse neza pe, yaramutse neza cyane. Kwanza niye kunyura kuri wa muturanye ni warambonja kuri gasigisi. Arakubonja. Arambonja? Ntago sinzi niba arambonja pe ko numva gasakaze. Kanza njanira umugore wanjye kano karega babona mpatira nanjye mbere ndukeje mu shamba. Muzehe yaramutse neza? Yaramutse. Atavuze. Nta uri mu rugo. Sirabuze dema. Kuri kwitonganya byagenze ute wewe? Si wowe. Nayezanya ngeye. Mana. Wanje kumuturanya nyibongereza. Hezi. Nabongo yanga mu byo kumuturanya. Izi nzoga. None mvuye kuja kumushamba ndibone. Iri joro. Reka nice mwako. Ego, ose uramukanye. Na uramukanye nyine. Ndabona ni umuhoro rwahise guka. Wabo aha. Umwako na uramukanye nose naguze. Birakureba. Reka nda kwibonja. Ariko rero ntutinde. Ntago ndatinda bo nsanga uyishije kugira ngo mbone uburyo kuja kwa muganga. Wibuke ko ndaje kwa muganga. Sawa. Aranzanira twa tunini twanje. Amafaranga wambaye si. Icara. Ijiwe. Zana n'ibyo mbikubikire. Ayo mazi yo yicara naho arakenewe. Ahubwo se ku kazi byiriwe bite? Shaka ku kazi natwe nta bibi, usibye wenda ko imbogamizi z'akazi zitabura n'amasiteresi, ariko normalement bimeze neza ko nta kibazo. Ariko no mu bundi buzima n'imibereho y'indetse iri kugenda neza urebye ko nta kibazo. Ni sawa. None wa muntu yemeye kugusinyira? Uriya muntu twagerageje kuvugana amasaha navuye aha ngaha nagezeyo ngerageza kuvugana nawe ku bw'amahirwe ukuntu twabivuganye numva yemeye kumusinyira ntabwo yagerageje gutinda yambereye imfura yasinye ntarebe urebye nta kibazo. Ariko uzi ikintu kiri gutuma mera nabi? Reba guturuka mu gitondo kugeza aya masaha nta kintu twari twakoza ku muntu na Zamu nawe hariya nawe ntabyo ashoboye nta kuntu wagerageza nje na Zamu ukadushakira umuntu wo kujya dutekera tukajya ko turi kubona tugiye kuzanapfira no mu rugo rwawe. Wenda icyo kibazo wenda wamubajije, uzi ko ubushize twigeze twabiganiraho nubwo bitahise bitanga randema, ariko hari umukozi twateganyaga mu bakunzi, hari umukozi twari dufite ntiyabasha kumva ko mbese twagumana nawe, ariko ubundi buzima hari umukozi nateganyaga bajya bamwita Bosco. Ni Bosco urumva agira apfa mu cyaro. Nagerageje kuvugana na Bosco ambwira ko mu minsi iri imbere ashobora kuza, ariko ndi kumurindira muri de ya 3 jours. Bosco ashobora kuba yaje nkareba ko wenda icyo kibazo nakirangiza sheri, sibyo? Nta kibazo, ariko nawe ubyiteho ahubwo runo rugo rwawe uzasanga harimo umurambo hejuru y'inzara. Sheri ntawe najya numva ko nahora nkugora bunano tanto uri mu gikoni uri kumesa cyangwa ikazi igihe nagiye ku kazi, wenda nawe sibyo, nawe wenda ubona umuntu uraguha keya kugira ngo utaza kubwirwa, sibyo? Ndagukunda, sibyo? Nakumva ko nakubaza nakikazana sasha. Ariko rero hano ndi kubona tubatameze neza, nta kuntu twabipanga tukahava pe, ndi kubona ino nzu kandi ntubakanire, ndabizi amafaranga arahari, ushaka kunzana mu ibintu bya hehe na hehe ngo uri kureba amafaranga arahari pe sheri. Wowe uzi ko iby'akazi nkimara kubera ko akazi kari kugenda neza, n'abo bantu bamaze kudusinyira na gahunda dufitanye n'abandi bantu uzi ko zisa nkaho zatunganye, kandi n'inzu yacu mu kuyikora neza, ko nteganya ko mu minsi 2 cyangwa 3 twimukira muri mu nzu yacu ahantu hagaragara neza, ntabwo nakumva ko nahora gutuza ahantu utishimiye nawe si byiza, ahantu udakunze udashimye ntabwo nanjye nabyumva. Halo, ndagerageza kubikora sheri, sava? Aho ni sawa, ndishimye cyane, ahubwo se tureke no kuganirira hanze twigire no mu nzu aho, sibyo? Aramutse kwa Bazirete. Aramutse basore. Mwa mwaramukiye mu kabari kabandi. Aya nawe mwararanye icaka. Urasi Diodone none kumvugisha. Diodone n'ibitoki byanje by'urugutwara. Diodone. Bemwe wambonye mu rutoki rwasiko njeje ko nirirwe ndi kwinywera akanyanga. Wa muhungu ne ntagukoze isoni, nagufasha ubwa mbere. Ubwa kabiri nzagukoze isoni. Nshaka gufata amadeni ntago ndi mu. Bazirete vayo hano nyindikira kadeni. Abindi bikoze nama. Inyana zimbwa ziba ziri kunguruka. Aho mwamwicanye amacupa ashanye. Abagabo mubyuka muri gutongana hejuru y'iki. Agiye mureka gupfa wowe. Uvuga utitiranye n'ico. Ese wowe Bazirete wanzanye. Ntabwo ndamwindika ndanza nkamtirangika. Wazanye inzoga ngiye ko mfite amafaranga. Zana amafaranga ngiye mfite inzoga. Nyendekera ndakwesha. Wangwite. Ane hore abataye. Ariko twabanye neza. Ndabona musomye ariko kuvuga ngo twibye ibitoki n'umusomye. Wasomera ku nzoga. Kose mwe mwabaye muri karite nabaye igiciro. Aya wana we wa madeni. None bakwindika kugura umugabo noneho nibakwindika. Baranyindika. Kandi wanyindika. Niwanyindika. Ko nje ndakurega kugira umbesha ngo nakwibye igitoki utamfashe. None se ejo wiriwe. Kanda wakimwera we mvembere. Ari nagutema. Nje ngutemye. Nagutema ahubwo ngewe. Gusa ngo mwarimo n'ikibango. Muno. Ndimo. Nyendekera. Ati ndeba n'icupa rimwe risigaye none ndakwindika ngiye kurangura. Kurangura suge kurangura uzaza. No nkuyishurira njewe. Urebe uyu ngaka. Ino cupa nurabana utagishuye. Mbega uranyishura. Etonde ni isomero. Amadeni gose gufite ejo bundi nawe ugiye gurisha ibitoki naherutse ico gihe. Nose nzahora kwindika. Ibitoki muze ntuzi ko muze agwaye. Nose niba agwaye ejo bundi narakwinditse ndo wari wanyishuye. Sikora umuturanyi w'umugore wanje ngo umugore wanje yatwite. Batarabigurisha ngo babyibye. Mbega uranyishura urabigurisha none wambwiye ngo uranyishura. None utazanye abagabo nabo bamfate wenda ngo nakwibye igitoki. Abagabo ndiye nuko ntagusanze ariko namenye ko ari wowe uzengereje kano gace kacu. Nyishura. Ubaze kondera. Ngayishura se turebe ndakwimura umugabo. Oya pe, none si buri gihe Akoze ko mfite indoke. Uhoraga mu rutoki rwaswo guca ngiye kurangura ndagiye ngiye ikirundo. Anisomera. Akoze ejo wenda yaje kuzana Urabona ibitoki wenda kimera. utanyishyuye ejo bundi warambeshye uza amadeni ganje gufite go sinibyo nzahoramo. Yari amadeni nzayishura uwo muri. Uzakishyura si ryari igihe Ibitoki ni gutara. Utaze kangahe? Ntutaze gatatu ko tutari kunyishyura. Kame nicaye kumwe Oya pe mbega nurabantu uzanyishyuye uranyishyura pe. Nina yimbwa basirimo no gutera hano uzabona nabona hano hasi. Gira vuba ndigukesha ndagiye. Cyokoze rero bazirete iyi nzoga yawe ipfuye ubusa. Ntago wakwindika umugabo wambaye bino ipantaro nk'ibyanjururu ngo uzayabone. Agiye kunyishyura. Niyo wagira. Agiye kunyishyura. Ntago wayabona. Abagabo bari bakagenda mwanya na zimbwa. Uranarebye neza umugore wawe yabura. Turareba umwanya uri umugabo. Abakiriya banje banyishyuye. Banyishyuye mbega njembereza amavuta ganje turareba. Turebe ukuntu urava aho ngaho nawe. Ndayaba atanyishyuye pe ntabwo byashoboka. Urumva nguranga. Guguraga ngahe nose niko ndajanira hepfo. Hano niba wanze ndaho ndikuza ku mudamu. Ushobora kunyigurishiriza. Ariko ngorana nawe wewe mara mbega atararindiye. Urabura n'imitwaro yifite ngo nimwishure. Reka nanjye nkwishure rata. Nubwo ari muri twa dutoki. Reka nanjye nkwishure ngwino hano nkwishure. Urakoze nyishura. Nyishura pe. Kubitamo makeya. Ndaguha ngahe? Angahe? Ubese bo 200 gabare. Rukara nyishura bati ndigukesha nikugenda. Mureke tuve mugamba ndamwishurira. Ako nuko ari kumbwira ngo ndamwibye kugurisha umupanga gurisha. Nijoro yaje ari kwitoranya ngo bamwibye ibitoki ariko ntotwamenye wabyibye uwo ari we. Umuntu yaba afite ubwanwa bungana utya akabura kugira imyota. Izo myota zacu uko zizatugora. Angahe? Urangubita angahe urangubita mangahe 200. Ubwo kugura 300 niko nawe utumva. Ijana. Barufite wafe. Barufite wafe. Kwishyura kuri amutumye ndamuganiriza. Siko nafashe icupa ry'ikibango. Gusa none ndamugurisha kubwo nakugira itoki bituruke kure. Ntabwo uzujya mugabo cyana gifura y'amakara. Ubuhe? Uzucana gifura y'amakara yaramusunga. None se niba kubwa nakugira itoki? Yambye ngo ejo ngo wanyuze muriya. Nawe uhitamo kuvuga ngo ahita ambwira ati ngo waciye igitoki pa uhita ugende kubicika ijana sanga ikindi wagitaye wakinanira. Ese ubwo abona utabifatanye urukundo turebe. Yaduteranyije pe. Agura niwe wabyiye. Nimuganire menshi njye ndi kugenda nakesheje ariko uzabona n'ikirundu zinyara. Birabe uko nanjye urampa. Hasa ubundi ko turi inshuti ko dutuye mu rusisiro rumwe. Ubuzushudika nawe. Uzushudika nawe wa mugabo. Hano wanyana yimbwa. Uyu mugabo ronjaga. Ushuriye angahe? No gukwiriwe. Hana gukwiriye ikibuze. Zinyana zimbwa bazabonye amafaranga. Ni ikibango. Zishugurikaga. Kubera nanywerere munsi yarenze. Ngiye kumuha ngiye kwishurira rino. Kubita iryo jana irindi turisange. Uzaza kurigomboza. Ntarebe. Nguguze. Inzoga iraryoshe. Inzoga nubwo yari isigaye bazireye inzoga bayiranguriye ihera. Yewe gucana inobwe nongeye kuzana iyindi yewe. Ubike wowe turawugwatirije Si ikibango. Bayarazana ishorera. Saya ngaya nyandikire ndire. Ngwindike gute se abasigaye ngahe? Wibuka 200 nagwaye ejo bundi ntabwo waganyishyuye. 500 nurwateza umuhoro. Nyandikire ndi cupa. Ngo batirasize. Nyandikire ndi cupa. None ngwindike gute ugurishije umuhoro none tena ngo ngwindike. None Nagurishe n'urubi. Cyari ryose cyari Se kigani ubwo nkawe umudamu wawe intore yabyara. Ewe. Ngira ngo nigendere Ibitoki ariko ntabwo umudamu wawe azaja ku bitaro. Uzajya musinzi ntabaragira ngo urabe ibitoki bihari. Ndabigurisha buretse n'intoki zireze n'imihoko zigiye kwera. Umudamu wari kukarago ari kuniha. Imbere wa mugabo. Ndaja kugurisha intoki. Ahubwo azanywera n'umwana. Yuko mvuyeyo umugore bari kuvuga ngo ari kubise. Yesu we. Zuko mvuye bari kuvuga ngo umugore wawe ari kubise. Ntabwo ari kubisesha inda y'amezi 5 se yaje kubise. Nasa mwe bana mutari mwarongora ntabwo mwamuzi igikorwa. Nose natwe siyo turukuje. Natwe niyo turukuje ntabwo warongoye utarabaye umwana. Atabe ndi kubona ukamaze. Yanjye riracari ryose. Ndubwihutira mu shamba. Utirukiye iwawe aho umugore wawe ari kunda. Ahubwo nkubwiye musize ameze neza. Wavuye wese saa ngapi? Bazire urakoze. Nimugoroba nzanira amakuta ganjye. Nimugoroba. Ajana 500. Ndayakozanira. Ubone se nandungurira. Kandi uko urambwiraga ndimbivuga umugore. Ariko nawe mwana kwire ntuncure. Ariko tundebera ndo wanjye. Akora sage kubyara. Kandi koko nanjye mwana kwire ntuncure kandi nabibonye. Iki yabuza kukushura icupa ry'urwagwa. Sha umuhoro gwanje. Ntumwashara imbuga ngo ubwendo waja mu rubaye utakoze gura muto. Umva rero Diodone. Uzi ikintu cyo nari nguhamagara. Egira none nyuzuranye nazo mbwa zitakumva. Dore bana n'abana. Twe turi abagabo uzi uko twubatse. Ese ni ibiki? Siko ngiye mu rutoki rwa muze. Kandi mwari rutoki rwa muze. Nimo ndabona amafaranga yo kwishura he. Ahangaha abazirete. Uramutse undijije gura muhoro. Nakugura nimugoroba inzoga nyinshi. Emwe waje uri kunyita ngo ndi umujura nakwibye ibitoki none namutiza umuhoro mwa. Oh ndiza umuhoro suzi ko ari ntare bijyanje muze ntago muziranye. Sasa rero wa muhungu nanze kugukoza isoni hari ko uramupima. Rero nabigabo twe twicaye kumwe nabyo. Aba twari turi kumukanze ngende mbindebe kuntu nagira ariko ndebe mbona nawe gusubiza tugwa muhoro. Ah rebe nushaka wasigira agacupa turakeshura nimugoroba kandi ametsiga yende. Ko ntuzonga kumbwira ngo nibye igitoki ngo nanyuze mwa muse. Sinabikubwira gute? Insina data afite zirahagije se. Nuse nagubonye ungoreye umfatiye icupa. Nzakwita umujura gute se kandi umfatiye icupa. Kandi nze ndebe. Ako garagabo kanyiri makara niko kaduteranyije. Irukanka. Kabigize tu. Irukanka ndanira ako gacawuro. Yo gushanga. Jedo. Ngiye kurangwa inzoga yasize aguma video rancira kwa irasize. Sawa sawa nta kibazo. Ndemwa. Hasa cya kitipe kivuga ngo no muhoro ndenge ngusubije. Ntaguciye mu gihe uvuga eske yanywera umuhoro tena kawutira gute? Nagende. Oya sasa kanze mutize nikigira ndagishira mu polisi. Yaba ngombwa hajya niguno. Uzi ni komanda se ntari hari hepfo. Uzi nikindi. Mazingira ya muzingira kano kanya. Umva nkubwire. Uzi nikindi. Gira neza nyine wigendera ugende umutize. Kuba wayamuhaye umugujije ntago wabura kandi wo kugura. Abagore baragowe pe. Ako nanjye ndarukuramo icupa tena. Ntoryabura.